Abantu babiri bapfuye abandi umunani barakomereka mu mpanuka y'umukingo wabagwiriye aharimo kwangurirwa urwibutso rwa Jenoside rwa Rwamatamu mu murenge wa Gihombo mu karere ka Nyamasheke. Abateknisiye banzuye ko imirimo ikomeza ariko gake gake hakarebwa imiterere y'aha hantu. Theogene Twibanire arakomeza. Niho hazagurirwa imva y'urwibutso rwa Rwamatamu, hakaba ariho imirimo imo irakorerwa. Isaha tuza mu gitondo nibwo umukingo warwitse uhitana abantu babiri, abandi umunani barakomereka, gusa abasigaye ntabwo bacitse intege, bakomeje akazi kabo. Nubwo bavuga bati ntiharebwe icyakorwa, abatekinisiye bongere bahige neza barebe niba twakomeza kuhakorera dufite umutekano. Tugiye kumva kombi bintu kirakase ture gitanga kiramanutse bamwe turirukanka abandi kibabaho tubona kirabagwiriye bo twarimo dukora hejuru ahangaha mu kanya baravuga bati ko biri kose umukingo urasumye bagerageza guhunga muko barimo bahunga begerayo kiba kibafatiye mu nzira babiri babatuvuyemo abandi barakomereka tubavamo bajya kwa muganga. Imirimo yo kubaka yahise ihagarara, abo umukingo utagwiriye batangira gucukura ngo bakuremo bagenzi babo. Muri ubwo butabazi basanze babiri bahise bitaba Imana. Ni umusore w'imyaka 18 wari waje gukora mu izina rya mama we umubyara utabonetse, ndetse n'umugabo w'imyaka 57 y'amavuko bombi bakomoka i Nyamasheke. Abandi umunani barakomereka boherezwa mu bitaro bya Mugonero mu karere ka Karongi. Birakekwa ko intandaro yo kukuriduka yaba ari amazi yinjiye mu butaka bukoroha n'amazi y'imvura imaze iminsi igwa. Twagirayezu Innocent uhagarariye imirimo y'ubwubatsi kuri Shantiye yavuze ko bagiye kubanza kongera gusuzuma aha hantu. Ngo icyo turi bwakore mbere yo gukomeza imirimo turabanza twicarane n'abandi ba enjiniyeri tujye inama kuri byo, turebe igisubizo twafata kibereye cyaturinda n'impanuka kuri site. Ni ibiki ubwo muraza kuba muganiraho? Ni ibiki muraza? Ngo icyo twaganiraho ni ugucukura duhereye ruguru. Nk'abyo twakita nko gucukura anesikariye duhereye hejuru mu musozi kugira ngo wenda turebe yuko twakirinda izo mpanuka zatubayeho none zidutunguye. Ubuyobozi bw'akarere bwahumurije ababuriye ababo muri iyi mpanuka, ndetse Mukankusi Athanase Vice Meya ushinzwe imibereho myiza y'abaturage abizeza ko akarere karakomeza kubaba hafi no gukomeza gukurikirana ko iyi mirimo itadindira kandi mu mahoro. Rero turi kumwe n'abakozi babishinzwe, umukozi ushinzwe ubugenzuzi bw'umurimo ndetse na Reserve Force irahagarariwe. Nibyo mwasanze turiho turaganira kugira ngo turebe byibura ari aba bakomeretse uburyo bari buvuzwemo, tugendeye ku bwishingizi bwabo babishingiye, ubwishingizi kampani ya Reserve Force yafashe, ndetse n'ubufatanye n'akarere kuko tureberera abaturage bacu cyane cyane n'abangaba bitabye Imana, tugira ngo turebe ko uburyo bashyingurwamo burateganyije kandi burateguwe. Aha hari kubakwa na hazagurirwa imva rusange y'urwibutso rwa Rwamatamu rushyinguyemo imibiri 2,027 bisaga y'abatutsi bazize Jenoside, hakaba hazanimurirwa n'indi yo mu zindi nzibutso zo muri kano gace. Ni urwibutso ruri mu murenge wa Gihombo mu kagari ka Butare. Aha harubakwa kuva mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka dusoza, bikaba biteganyijwe ko mu kundi kwa gatandatu k'umwaka utaha hazaba huzuye neza, hatwaye amafaranga asaga 1,700,000 y'u Rwanda. Theogene Twibanire, i Nyamasheke.